Now come look at this. Chimu kugaburire. Ubizi neza kutari buje kwiba. Ubizi neza kutari buje gusabiriza. Ubizi neza kutari bwica bwo. Kora icyo kintu kugira ngo kikugaburire. Na kintu witayeho ngo kanaka ngaravuze. Wanyita indaya, wanyita ngo ncuruza umubiri. Umubiri ni uwanjye bro. Ngomba kuwucuruza mfite uburenganzira. Urabyemeye? Oya. Okay, reka mvuge kuri iryo jambo. Kuko ni amafaranga. Sibyo ni nawe ariko reka nawe nkuvugeho nawe ushobora kunyifuza akakubwira ati nyene ibihumbi ijana kujyana ndyamane nawe yego hanyuma se wabihakana anyinjiriza bukanunga bugatunga n'abandi riza umfashe umfashe tumuganirize oya kunganirize tumuganirize se urumva umuntu yakumva nago nakumva ko nawe hari ibyo umuntu yakubwira ni iki cyajyaha nje nta kintu na kimwe regareka nkubwira ntago ubundi tubereho kumva iby'abandi batubwira hanyuma suri mu ariko hari uzi kubona umuntu kibuno cy'umuntu w'umukobwa neza neza yagishyize yagikuyemo imyenda ukabona umwata tukabona iki aho kujya kegedu astakafirulahi umeokota wapi umwanamke hulali naye kama mimi mzima kwa nyenye dunia umbwa wewe mfasha nyituruka mu busa ahubwo wenda wowe ntagushaka kumva ko ari ikosa kuko wahenye ntahenura ntago nakumva ko ari ikosa ntago akumva ko ari ikosa kuko wahenye ntiyambara ariko tarebe ufatise ntambara nje kira kumereza bivuze ngo atase uranze nge nta ndimishinzwe kongera wibese ukazikoraho genge nibara kugufata kumanika ku mugozi nkajya amaro nkuru gukubita urukwavu simbi niwemwe gushuna ona kamwe yawe ntuyiriye nanye sinariye niwemwe kwanza nokuzibana kugenda akunye bana ngira katujisha gaze nyifata urumo gusubizaho ndabizi inyama ko yagifata amavuta nkabirebye ko ibirungu byagifataho ntagome gushuna ngusubizeho ni inyama icyenda nazi basi habura himwe na ubwo nakubura inyama zanjye ntugomba kuzikoraho uteka ubugari vuba vuba turi kumwe ubusonge neza ariko ushaka ubugari bwinshi nyine umuntu akoza amakata kwa system nyine ariko ndiyo akira ni cyane nazibaza nyine ntabwo yari irimo ntabwo yari irimo ntabwo yari irimo wibeshya ariko nimba ushaka kureba ngo aho aho mbera aho passer mbera mbera serwa kimwe yo yo mwitumba sha ukumbura uti namabwe n'imiyaga byose nibwo wakora kuri izi nyama zanjye izi nyama zanjye uzikozeho twabipfa izi ntabwo ari isa inyama zawe ngizi izi ni izi bari nitwa izi ni izi do aza bujye kubera uwo muri urumba kaza no mbwenge bwinshi kuki zitabari n'izi henese kandi ngenge uraza kunkoraho nakubonyesha na unturahaga ntabwo urahaga ntabwo ndahaga Sonde us bundabuka buramas ndaje kuzana bakongomani ubwo reka numve ko bugahi ngahi
Kabisa, nasikia na upepo wewe wa nyama. Ntabwo byoroshye iryo jambo ryari riri kuvugwa cyane, dore ko benshi banahamyaga yuko byashoboka ko iminsi mikuru igiye kubatungura. Padiri mu makanzu yongera kudomeka amakano afungurira umutunze abaribonye none yaragiye kugabiza ububabare ku bushake bwe, kuko ashobora kugira abatera inzara ntibaze no gutura. Yabanje kwigizayo izi nkunguro zo muri tumwe resi, dore ko hari hakenewe na za turye resi. Abenshi ngo n'urukarango rwari rukomeje kubakindura, nuko umutima witegereza ibyitwaga rugaritime na kosayini. Arawureba neza niko gukubita akantu kamuzehe wambata we tuvi n'agasatsi, bakeka ko ari umwana ugiye guhorera metere we bishe. Umutima weguza aweguza meme awumwigisha mukuru wa meme garafurire we wari uturanye na Faka, akaba mwarimu ngo ndazamura ndamuriramo ngahita awukubita akantu kasa komufurensi tayimuzi diyamita tayimuzi pi 3.14 ngo amare kunyarukana cyane. Arawufukura neza ku buryo yashyizemo umwenge wa mikono nk'eshanu, uburyo hari kukwirwamo nk'agapeti y'imitsingi kose. Ubwo umutima wari umaze kugeza hejuru mu ntambwe diziwiti, arawubika umanuka uvuza ubuhuha awudubika mu kinuvera cya ya suku yari yatamirijwe za magi, ariko idubitsemo imigore za ruhaya rwise ku nuwe rwa murarika icyanwa. Uko adubikamo arongera ayidubikamo arahindanya mwubatiza neza utuntu tw'amagi tumare kwinjiramo neza, adaha azamura hejuru agira ati amazi yuzura akanwa. Ubwo yari araye ari bugabizwe gucyohereza muri bya mibe byari bihaye ni mubi mukegeta imbavu, yitegereza uwo mutima maze atinyuka kuvuga ati iminsi yawe yo kubaho irangiriye aha.
njya kwa muganga barebe kugifite ubwonko mu mutwe. Kintu nyibwire ntinya ko naramukerese ndamukikura reme. Musura yabakurushije. Pa uyo nawe nta urayinje. Mumabi Muka Muma. None turi mu mpera z'icyumweru cyahariwe umunsi w'intwari. Turiziza umwanya wa mbere u Rwanda rwatamiye ubwo hapimwaga ibihugu bitekanye kuri uyu mugabane, maze dusingiza intwari zishoye mu mirongo y'umwanzi zikamutatanya kugira ngo umunyarwanda wese atarimbuka ahubwo agafate hose. Nukuri nukuri turabigeze naho Rwanda Day isi yose izi neza ko ari umunsi wahariwe umwana w'akanyarwanda ku isi yose. Ni koko abakurambere b'intwari bitanze batizigama baraguhanga uva mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu. Ubu noneho aho byageze nukuri ngo uzarutera azatera nyatera, maze ngo najya kugaruka mu buryo bw'iyobera ritagatifu atera inyo hejuru. Maria, come on, come on. Who knows it? Come on, what about it? I come, Maria. Because Maria is a good one. I don't know how to get it. So, what do you think? I'm a friend. Hey, hey. I'm a friend. I'm a friend. I'm a friend. I'm a friend. Mvugari kijana. Wewe mukire? Ama yangu. Kajiri mu. Sikuzi yurenze. Iyo nubwa mbere nyibonye. Yenge yintanubwo ayibona mu mahanga yisi nubwo aje ndabije. Nubwa mbere nyibonye wabaye mukire ndabibonye. Hanyuma rero. Eh. Sega yankubona. Nawe mbere. Nyine navuga. Nakuzo twahuza. Gute. Tugahuza ko. Nte. Urumva? Umusembere gahuza. Ko nabuze ko buri uri umwana. Woy. Maze kuzuza. Niye ndayurusha. Tume nene. Uzakime inshuti ukicarire. Inshuti ubizite ko ntajya ngitangaza. Ni iki muri kuvuga ariko nizere ko muri kuvuga igikundo. Basika yaraniraho. Amubwira ati ndakugurira. Ndebe ukuntu mbivuga. Akanyanga mu mutaranda kapuro. I don't want peace. I want problem. Nk'uyu nguyu uwamunyirira ngene namurongora nkamugira umugabo nkamubwira ati kubera ko nari isugi kandi ushaka isugi ngenda kurongoye ngushize muri rwonyogereza inkweto mfurire ujye utunganya na salamanje nyenge gushaka umugati ngo wamugira iki nti namurongora nkamushyira amago muco uyakwiye rwose kurongorwa agashyirwa amago niba adashaka kubana n'umuntu utari isugi naze tumurongore tumushyire mu mago. Ah!
mbere yuko dukomeza ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe guys, subscribe dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'aba subscribers.